Beautiful people, praise God. Ndashaka kubwira nahuye na Kwizera. Kwizera yantwaje mubabaro, Kwizera yantwaje gahinda, Kwizera yantwaje depression. Kwizera sinzamureka. Kwizera muragendana urugendo ukajya urira, Kwizera akakubwira ati ndahari. Rero reka nkubwire, ntuzatakaze kwizera mu buzima bwawe, kuko Kwizera aragufata akakugeza ku masezerano. Kwizera ararwanya, Kwizera arangwa, Kwizera kubera ko agira amahoro cyane. Kwizera abana n'amahoro na munezero na mutuzo. Rero ndashaka kubwira ngo Kwizera ntumurekure, kuko Kwizera araza kukugeza hariya hahandi bwihebe yakubwiraga yuko utari bugeze ejo. Kwizera aragutwara pa akugeze muri destiny. Ntutakaze Kwizera, kuko Kwizera kugeza ku masezerano, kandi masezerano uyagera hari uko wagendanye na Kwizera na kwihangana. Rero ndakwifuriza yuko wahura na Kwizera, kwihangana mu buzima bwawe bizagufasha, kubera ko reka nkubwire ikikurindiriye. Urindiriye na mucantege, urindiriye na mushiha, bya bindi byose njya mbabwira. Ariko kuva nahura na Kwizera nta kimbuza guseka, kubera yuko umubabaro araza atari gusetswa n'iki, nko mugase ndababazwa n'iki ko nahuye na Kwizera mu buzima bwanjye. Ndagukunda na Yesu akwitayeho kandi azakugirira neza. Amen. Psalm 23. Uwiteka niwe mwungeri wanjye, ntabwo nzakena. Gukena ntabwo nzakena amahoro, umunezero, ibyishimo, ibyiringiro, ibifatika, ntabwo nzakena, kuko Zaburi ya 23 ntabwo yemerera gukena. Peu importe, ntinyemerera gukena amahoro, umunezero, ngomba guseka. Ya si uko amarira yashize, si uko ibibazo birangiye, ariko nasanze gutinda mu ntambara cyangwa se kuba mu ntambara ku muntu ari ukugira ngo Imana imwigishe urugamba, kugira ngo imbere, kuko imbere harahari, imbere ntashobora kudukanga rero kuko tuba twarigishijwe urugamba kugira ngo duhinduke izahabu. Ndakubwiza ukuri, ku isoko ry'umugabane ntabwo izahabu igira ubwoba, kuko izi ko nyine ufite ayo ashobora kuyigura. Shima Imana rero umaze igihe mu ntambara, ugaca mu muriro udasanzwe kugira ngo uhinduke izahabu mu gihe gisa nk'iki. So ntuzakene imbaraga, ntuzakene urukundo, ntuzakene ibyiringiro, ntuzakene ibyishimo, kubera ko nyine Imana yaguhitiyemo kuba zahabu. Sibyo navugishaga wowe nyine, wowe ubitinzemo. So you are special, tu es vraiment spécial. Ubitinze muri icyo kintu nikikwereka icyo uri cyo. So I salute you and congratulations. God bless you and have a beautiful one. I love you.